bavuga ko badashyigikiye ubutegetsi bwe kubera imyanzuro imwe n'imwe agenda afata ariko bakabona ibakamera mu kitoze urubyiruko rwari rwabanje kumubwira bati ruto witegure ikiganiro cya bnb kigali mirongo inani n'icyenda n'ibice birindwi nibudasheshe inteko nibudasheshe guverinoma yawe utwitegure kubine ebyiri zuze z'igitondo kugeze sayine z'amanywa impumeko y'iwacu umwanya tumenye ibiri iwacu aho tukora poul de perezida wa repubulika y'ikinyarwanda dr william samuel rutondagirango ngo dushishikarize perezida wa kenya dr william samuel rut gutangira kugusesagouvenomarubyaba bibabaje nabwo aramutse nta bushobozi afite bwo gu gusesagouvenomarukuko no mu mpine uko izi itegeko nshinga zabayeho zishobora kuba zaraduteyeariko nazirikane ko n'abamubangirije babikoze kiba cyerabikoze mu myaka ya za za bibiri yarabikoze kiba kiyirukanya abaminisitiri bose yirukana abanyamabanga babaminisitiri bose na perezida ruto ndikumuhamagarira gusesa kabineti akirukana kabineti n'abanyamabanga bayo noneho bose uko bangana akabirukana nyuma yaho kuba twitegure ku biro bye nzagenda n'iyi ndege yange urebe niba ushaka ko tuzajyana ku biro bya ruto shaka umwenda w'umweru shaka igitambaro cy'umweru nyuma y'uko perezida yirukanye abagize kabineti bose abanyamabanga babo icyo gihugu tuzabona kwicara tugashyikirana na perezida Ruto. kuko dushaka guverinoma ya buriya muto ariko ari guverinoma ikorera abaturage guverinoma ikorera abaturage yashyizweho n'abaturage kandi ku bw'abaturage abaminisitiri bo muri guverinoma bakaba ari abaminisitiri b'abaturage bashyizweho n'abaturage kugira ngo bakorere abaturage iyo reka ibyo ngibyo birasa n'ibiri k'ubu ngubu nurebe ko ubundi kubivuga gutya nicecekeye mu kwezi gutaha muzaba muri ndirimbo niba perezida ruto adasheshe guverinoma abanyamakuru abantu baza batesu gute hati n'amahoro azabaho

hariko nange uko mbibona ntabwo aba bantu dufite muri guverinoma ni abantu bashobora kuyobora iki gihugu bakagikura mu buzahare kirimo ndabizi ko ndi umwe mu bantu bakeya batageze ku munani bakanyakanye abandi basigaye ntacyo bashoboye ntabwo bakwiriye kuba muri guverinoma ntabwo ari imfura n'abandi badashobora gukura iki gihugu mu buzahare kirimo ngo bakigeze ku rwego nibura abantu bifuza kukigeraho ayo ni amajwi yari yabanje rero ni uko mbere y'uko asesa guverinoma nuko ibintu byari byifashe mu gihugu cye hari hari amajwi ari kumubwira ko gusesa guverinoma aribyo bishoboka ariko marishe mbere y'uko twumva ruto mu ijambo yaragejeje ku banyagihugu abatangariza ko birangiye guverinoma yisheshe nyine ntabwo ruto mu by'ukuri akanzwe n'imirindi yaba abana ntago ariko kanywa n'imirindi rwa ruto gucanga ikarita akavuga ati mu bintu bishobora kuba bipfobeje bitumye abantu bahugahuga ni amacenges ngiye gukora sibyo guhinduranya ba minisitire kugira gute n'ubwo bose ntahagarara ngo mbihamye ariko se nk'uko warambagije abantu bashyira muri guverinoma kuko nta muntu ujya muri guverinoma bimutunguye abantu bajya babyibeshyaho ntihabuze uburyo buryo bakwegera bakakureba kuri tayari cyangwa bakanabikubasaho ntabwo ariko byoroshye ngo gutunguranagwa babayikanaka babayikanaka inzira yanyuzemo rero abaha abashyira muri kabinete kabineti yanayinyuramo n'ubundi ababwira mu buryo bw'amayeriye impamvu bagiye no gukurwaho kugira ngo bakemure ikibazo gihari so kuva umuntu yaseshe guverinoma ntibivuze ko yagiye mu ntambara nabo bari kumwe kandi nk'uko umwitaho azashyiraho batakomezanye na bamwe cyane ko babonye ko atakwiyeho usa na minisitiri w'intebe musariya mudavadi kenda nta minisitiri w'intebe igira ariko uriya mugabo agira inshingano zo kuba ari we

uyu mwanya munini yawumaze yivuga se twakoze ibi twageze kuri ibi twageze ku twohereje abana ku ishuri twubakiye amazu abantu duhabana akazi ibihumbi ijana na bitandatu ntifumbire mvaruganda tuyabahinze ibi ngo bigabanye igiciro cy'ibiryo leta bigaragambya baramuhora ko igiciro cyahenze kandi gishingiye ku biribwa none se umuntu urimo umuntu ubungu wajya gusaba imbabazi umuntu n'urugero ukaba wabona nzaguceka n'ubutangu niba nzakuritura ntabwo aricyo bivuze ni cyo bivuze ati iyi guverinoma dusheshe ibyo itakoze niye aho yayakoze hari ibyo itakoze ofu kositimeti samu carengizi ni uwo yabuze ofu kositimeti iti fesiti samu carengizi ariko ibyo twakoze abona gushishimira biriya byose ibyo si yabikuramo akavuga agakora iya kuru bikarangira byari kumuha kuba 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 wiriya muruto arawe akazi kaba gasheshe guverinoma yaratsinzwe ntiyakoze ibiri iriri akagenda urebye ibyo birirwa yaba yiremye azabikira hari ibyo abaturage bamwereka wavuga uti wowe icyo mvuga ntabwo nubundi afite ibyo yakoze buriya muto ariko nanone ntabwo aribyo waza ushyira imbere ngo wigire nk'umuntu watsinze urugamba noneho umeze nk'aho uhinduye ikipe itsinda ngo nushanje parike ipi ikiganye none we asa mu muri alokishoni yiwe arigaragaza nk'uwafashe ikipe yatsindaga akayisimbuza indi idahwitse nakwiye yisimbuza ntabwo iri hanyuma se ubwo urumva iriya ijambi abanyakenyabaga ryumvise ritabariye umutwe ahubwo basanzwe navuga ko bamurwanya barwanya na gahunda ziwe reyida no kuyirekeraho niba yishima ko ikora neza akayirekeraho bagakomezanya n’urugamba niba ari urubakuraho rukabaniga bose bagapfana nk'ingabo ziri hamwe none ameze nk'aho ashima barakora neza ariko nsove umwanya wanjye asa nk'uwakishije perezidanse mu bandi batsindanaga akabashyira mu kangaratete abandi bakavuga bati ku mbuga nkoranyambaga za kenda na mpuzabahanga bakavuga bati niba yari afite dizo abamurwanya babiri ahubwo noneho nabiyorobekaga kuko ari abakabineti memba bagiye kujya mu bagenzi abo yirukanye bashobora kumuviramo nabo akasamutwe bakavuga ati n'ubundi ntiyare yare ntacyo tukirwana urumva reka ahubwo dushyire n'amabanga hanze abagenzi batari bazi rero william uruto we yaba yanikozeho ntagaragara igitwari ngo niba yemera ko akora neza kandi ngira ngo agakora neza koko akomeze kugendana sitepu bayi sitepu nabo bakorana neza nk'ikipe barwanana urugamba arutsinda cyangwa barutsinzwe ibaze nk'ubu ngubu atsinzwe uru rugamba amaze rukwirukana abantu bivuze ngo nabwo yaba atsinzwe wenyine njamutwe iki ni ikintego gutsinzwe wenyine ngo uhatsinemwe n'abandi se mwafatanyije urugendo so ameze nk'umuntu wataye abonye ku rugamba akubiswe agatanga ingabo zo mu maboko mu maboko y'umwanzi naho mbwira wari minisitiri agutaye mu mihanda ubu bagenzi be bazajya babonye batashaka wowe Kanaka twagize gute na gute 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 burya uyu ni umuyobozi urwanyije n'ishyaka abantu muri kumwe nta kugwa n'ishyaka ryayo wenyine muri ibi ngibi rutuye igaragaje nk'umuntu wikunda serifishi serifishi serifishinesi yigaragaje rwose ko yikunda niba ashima ibyo kabineti yakoraga kagira n'ibyo anenga kuko muri kabineti si birashoboka yari gukomezanya nayo agakosora ibyo yakosora nayo aze azitimu sibyo ariko gushaka gushimisha abanyakenya kubera ko wirukanya bagenzi bawe nta myaka ibiri irashije amutangiranya urugendo nawe ahubwo ntibaguhumeka neza nawe ntibahuguhe ubu yamaze kubona yamaze kubona sampu uko abanyakenya bamushaka yarabibonye yarabibonye reka bagapfana kigama kandi abantu nk'abangaba uriya muto babaho ku isi babona umugezi mu magumatari karekarekare turiya sinamuzi werwarize werwarize ntabwo sinamuzi mwakubitiwe hamwe ntakigenda ntago sinya nshimagiwe yari kureka bakagira baka baka cyane ko ntabwo biri mu by'abaturage basakuza ngo kabineti yawe yarananiwe ubundi icyo basakuzaga e. muri ya mahashitage bakiriyaga hari icyitwa wajyaga wumva bavuga ngo kipayi e. bakavuga ngo ruto mm. ariko muri okipayi cyane bavugaga inteko ishinga amategeko e, inteko ishinga amategeko niyo bavugaga cyane kuruta kabineti kabine rero ahubwo hari nk'ibintu bitunguranye kuko mm. bumvaga ko icyaseswa ni nseswa ribayeho icya ni npariloma apana kabineti mu yandi magambo yavuze ngo yakemuje ikibazo urumva ni nk'uko indwara y'abivurwa n'iyi ndwara mu runaka ukazana utariho none si ibyo bizamukiza niba yabanje kubanyuraho ko natwe dutangira interivasiyo kabuha turabise musaza mucye isheni kuriya nawe uciye isheni gutya ngiye kurwana gutya umwe ngo butasi bwabikora umuntu akagenda azi ikimujyanye ndabona akagenda uzi ko yagiye atari ko na nyuma y'imyaka iri nzakugarura umwe umwe na none si mbizi niba perezida yajya muri abamanzi aganya ariko by'ukuri aramutse yabatabye mu nama barasangiye ariya mabuye nariya masara bwayo hari abanyakenya bavuga atari ko n'ibindi natwe noneho wari ufite abagenzi zindi bamuhanganye twego turashaje muriko tujya gushaka generasiyo zimwe zisaje ariko n'ubundi bariya basaza ubwo ni ababyeyi b'abagenzi ababyeyi b'abagenzi baravuga bati abana bacu ni mu bariki bari kurwana bakora impinduramatwara abana bacu ni abarevutiyoni ni ukuvuga bisa naho ababyeyi bohereje abana ahubwo n'abari basigaye bakaba bari kubwira abana ati soko usanga abandi aho bagiye wakira ati iki cyana nshya kizaba kiguhaye ntabwo wumva aho abandi bana bagiye wowe uri aho uhamarirye wowe uri aba babyeyi wowe uri aho uhamarirye ntabwo wumva iyo abandi bagiye ejo hari akavido ndabonye kubona umuntu bita ngo ntirukize ngo aboshame agira ati mbere yagiye gusura ahantu inkotanyi zarwanye muri iza mirongo cyenda ahasanga umusaza ngo azabwiye ngo tujyane ngo aranga akiri umusore ubu ukuntu umugabo nawe asazanya agahinda ngo ushamyeyo bakurikiranye muri korodire ngo usanga ngo barambwiye ndanga ndizigiza reka bakanayanyinginga ati wa musaza ngo n'umucuti wacu mpunyekayaga ati ushaka tubaza tukagera wamujenewe nawe ati kandi turakomeye ntitubone gukira ngo nuko mutwita inyenzi ati wowe ushaka tuba ati genda zishinganya sinzi umugabo wabwiraga ubanza wamuteye iyo dayirema eee nange muri korone reka ati kandi hari n'umusaza nawe wanyuwewe ahangaha mu murima wanjye njya mubona ati numu ari umusirikare ukomeye none nakomeje kurundureza imbaraga ubu na baravuga ati rero ubu wazabona umundi babaye ba minisitiri sibyo abandi bakagira gute na gute na gute ngengasiga nta ngewe mbyigaragambyeho kwiba indogobe za polisi kandi iyo ngewe nanange nkagira nari kuzaba umuntu ukomeje birashoboka nk'uburyo bwo kuzimya iyi kabineti reka tubanza twumve ntabwo bishoboka ntabwo wabaha igihugu ngo bakiyobore rero urubyiruko